kano kati mucherekezo 2020 igihugu kizaba gifite amashanyarazi ahagije nyamara duke ya duhari kudusaranganya niyamazi make yaharirwa imfizi ugasanga mu mavuriro hirya no hino mu gihugu ababyeyi babyarizwa kudutadowa twa peteroli mu gihe kuri muhazi inka za semuhanuka zikamwa zimurikiwe amashanyarazi atemerewe no kubura n'isegonda na rimwe semuhanuka mu kinyoma cye ati ubuvuzi bw'u Rwanda buzaba ari igitangaza n'abanyamahanga baza kwivuza mu Rwanda wagira mu bitaro bikuru bya kaminuza ugasanga abarwayi basangiye agatanda ka santimetero baryamye muzungu wa yine abarwayi bakarushaho guhuhuka semuhanuka ayiba viziyo yo kujijisha abanyarwanda abizeza amajyambere y'ibitangaza u Rwanda zaruhi na Singapuru ya Afurika none viziyo ibaye nk'imwe ya Zaire muri iyo viziyo 2020 ati ubukeneye tuzaba twara gucogoje nyamara mu myaka ibarirwa ku mitwe y'intoki dusigaje ngo tugere muri 2020 bwakiyongeye gutongora mu bibondo by'u Rwanda injyajyari cyangwa se injyamugambi zimwe henshi bita imvunja ziravuze ubuhuha hirya no hino mu biturage niyo Singapuru ya Semuhanuka mu by'ukuri niba mwamenyaga mubigereranya ibintu bimwe bikorwa hano cyangwa n'ibikorwa n'ahandi umwite nta hantu ndabyumva ku isi ko bagira batya bagasenyera umuntu niyo hari impamvu aho nakumva ko mu Rwanda dukora ibitangaza bidakwiye gukorwa ibintu ariko ahandi za katapira zorazizi za tinga tinga uko bazita rwose baka ahubwo hano murabitinya n'uwakoze amakosa muramutinya ariko ahandi baraza bakamutwariramo tinga tinga ikaza igaterura inzu n'abarimo n'iki igashyira hariya kandi byubahirije amategeko yabo bashyize rero icyo nemeranya nawe icyo ibintu byose biba bikwiye gukorwa mu buryo busobanutse hariho n'amategeko nitwihora habona Jean Dotier nkaba ntuye hano mu kagari ka Nyarutarama mu mudugudu wa Kangondo ya kabiri ikibazo kiri hano ni kihe amazi yose ari hasi abaturage babayobatse bo hano hari ikibazo mu by'ukuri ni ikibazo gikomeye kandi kimaze imyaka igera kuri itatu twaraheze mu gihirahiro kubera leta ko ntabwo natinya kubivuga ko niyo cyane cyane ko ibo baje batubwira umushinga ugiye gukorerwa hano ko ari umushoramari ugiye kutwimura ariko ntitwumvikana ku buryo agiye kutwimuramo iwe yaduhatiraga amazu kandi ayo mazu ashaka yuko umuntu azajya ahabwa inzu hakurikije ubuso bw'ubutaka afite ni ukuvuga ngo ubuso butarenze metero kare 99 umuntu ari yemerewe chambrete ubuso butarenze metero kare 250 umuntu aremerewe icyumba na salo metero kare 499 yaremerewe ibyumba bibiri na salo noneho kuva kuri metero kare 499 kugera kuri 999 byari ibyumba bitatu na salo ubwo babitubwira tubwira umushinga ukuteye turabwira ati twe ntawe twabyemera kubera ko burya umuntu ashobora kugira ubutaka butoya ariko akabubyaza umusaruro kurusha ufite byinshi tubaha n'urugero tubabwira ati rero njye nshobora kugira metero kare 99 bubaka he etaje undi akagira metero ya hegitari ariko ugasanga arimo agashamburete nta bindi yigeze nta bikorwa yigeze ashyiramo tubabwira ati rero twebwe ibyiza nimuze mutubarire imitungo yacu ubwo rero baraje barabara bamaze kubara bo babara nabo uko bishakiye kuko urebye ndakwereka mu rugo urebe urugi rwa dubure metarike bahaye 2016 amaproteini nanagiye ngura 142,000 n'amaserire bagiye babiha 8,000 ubutaka hano turabizi neza ko ubutaka bwa burahenze ubutaka metero kare ni 5 na hasi na 3 ariko bagiye baduha 8,000
ibyo turabyanga tumaze kubyanga baratugira ndukoreshe ama contre expertise iyo umuntu akibaza ayo mafaranga yo baraguhaye urayifite mbo ntayo baduhaye nuko uvuga ngo ibyo batweme ibyo batubariye twebwe twarabigaye dukoresha ama contre expertise nayo batuzanira udufaranga dukiye kuko bategetse abagena gaciro kutarenza 30% kuyo bari babaze imbere ubwo aje nayo tabwa ati okay ubufaranga muduhaye ni buki ariko ni mu buduhe nk'amafaranga buri muntu yigire aha ashaka cyane cyane nkanje mfite metro kare 1996 kare zose zirubase ubwo ayo bari bambariye nabwa ati muyambe nk'amafaranga kuko muyampaye muri umujyi wa Kigali ntaho ntatura kuko gufata ibihumbi miliyoni zijya kuri 40 ntekereza ko nakibaga bagabona yose ariko kubera nyine akarengane na karengane bashaka kudukorera ntabwo ayo mafaranga abaduhaye ahubwo bakomeje kuduhatira ya mazu n'uvuga ngo bya bitekerezo byabo bya mbere bakomeje kubitsimbararaho kuduha amazu nibyo bakomeje gusimbararaho nabi turabwira ngo muduhe amafaranga niyo dushaka kuri uyu wa gatatu basenya amazu yose ari hasi yasenywe n'abandi mbo rero reka nkubwire ntabwo ibu bwabo bari kuvuga ko ari abaturage bisenyeye ariko abaturage bari guterwa ubwoba twaje turi guterwa ubwoba buri mwanya baraza ugasanga arimo aradutera ubwoba umuyobozi w'umurenge akaza ugasanga uwanze gusenya ku buryo nanone aha bari bazanye mani pawa kugira ngo abari zo zisenye ubwo rero nibo bari urumva ko nibo baje none se izo mani pawa ni abaturage barimo kwisenyera ni ukuvuga ngo uwasenye ni wa wundi bamuhaye 190,000 byo gukodesha amezi atatu iyi Kigali kugira ngo ubone inzu y'130,000 ufite umuryango kireka ari chambrete niyo wakodesha 130,000 sinzi rero kuntu baguha 130,000 ngo ujye gukodesha inzu rero hari abo bagiye bayaha gutyo kubera n'iterabwoba bagahitamo kugira gufata dukeya turi kuri iyo nzu n'iterabwoba bashyizweho kugira ngo niba barebe ko bakongera kwiyayandi babahaye bagende barebe aho bashyira umutwe ariko bigaragara ko mu minsi mikeya bo baravuga ngo na 1900 na amezi atatu bakodesheje abantu ariko mu minsi mikeya ntekereza ko mayibobo z'abagabo n'abagore muri uyu mujyi no mu gihugu zaba ari nyinshi impamvu ya mbere umuturage yari afite inzu abamo ndetse imukwiye afite amazu akodesha amutunze urabizi ko akazi muri iki gihugu ni ikibazo akazi muri iki gihugu ni ikibazo ibyo byose ni ukuvuga ngo umaze kwamburwa uburenganzira ku mutungo wawe noneho babaye nk'abakwirukanye barakwambuye ni ukuvuga ngo rero twebwe n'ubwambuzi badukoreye n'ubugome ibyo byose ni ukuvuga ngo akarere ka Gasabo ibyo byose ubu ngubu kubera ko akarere ka Gasabo katagifite ubuzima gatozi ufitwe n'umujyi wa Kigali ibyo byose bikorwa n'umujyi wa Kigali ugakoresha nyine abo mu nzego zo hasi ariko ngo ntabwo yiteguye gusenya mbo njyewe rero reka nkubwire aho ntuye nari ntuye kuko ndabona bahanyase mpamaze imyaka 18 ntabwo wafata umutungo wubatse mu myaka 18 ukoresha imbaraga ngo ugire imbaraga zo kugusenya nuko bawonje ntabwo niteguye gusenya icyangombwa cyanjye ntabwo niteguye kukibaha nuko uvuga ngo ubu bwabo baze basenye turanajyana urahareba baze bisenye cyo nkuyemo nkwemwe mu muryango wanje nkuramo namazi n'ibikoresho byo mu nzu ndigendera ubumvuye gukodesha akazu katanankwiriye none ubwo amaherezo arabayahe amaherezo ku cye kibazo ku ntuse uremera ntago uremera gusenya wemera ko nge ntago nemera gusenya ngo natekereza ko kutemera gusenya ni naho bibi bibubereke yuko atari ko turi kwisenyera karibo bari gusenya eh nibo bari kudusenyera ntago ariko turi kwisenyera nuri gusenya ari gusenya kubyitera bwo bari gushyirwaho igitera bwo bari gushyirwaho nande ubuyobozi no ese ntinye kubivuga ariko umuntu yago umuntu none se ntabwo ariko na umutekano wewe wabona imbunda ukabona abapolisi ukabona abazanya abantu n'amapiki mu by'ukuri uri umuntu ufite umutima woroshye nkanjye impamvu nabaye igiti numva ndashobora gusenya nuko ndareba nkabona imyaka mfite ubu ngiye kugira imyaka 45 ibintu nashatse mfite imyaka 20 uraje urabisenye ubuzima bw'uru Rwanda urabubona nta buzima bukirimo ni ibintu bigaragara uwo ari wese arabibona nta buzima bukirimo nta kazi amafaranga y'u Rwanda ryataye agaciro ibyo umuntu yakoreshaga njyewe nkanjye nahawe urugero umunyamakuru umwe nabwo ati nkanjye nubatse nkora amafaranga 900
kubera ko ifaranga ry'u Rwanda ryari ifite agaciro 900 nayo yaryagaho ngakodesha mu nzu nkabasha no kwizigama ubwo ndakora nguri kibanza ndubaka uyu munsi ushobora no gukora ubu ngubu ushobora no gukora 20 ariko 20 ntagashobora no kumariza abaturage ariko ari kwaga kuvugana n'itangazo makuru ngo bwoba ngo barabarase bikire oh impamvu nyine nuko mbo hari impamvu ya mbere abaturage ntawo tukizera itangazo makuru cyane cyane nka televiziyo y'u Rwanda cyangwa radio y'u Rwanda ibyo batubwiye ni kuducura umwuka gusa kuko ntabwo bajya kubitangaza ntabwo nta buvugizi bundi badukorera n'icyo kibazo gituma batavugana n'itangazo makuru cyane ariko turabatumekira turabyize ngo ngiye nifuzaga ko mwanagera mu rugo kugira ngo murebe akugaciro k'umutungo wanjye binabaye na byiza mwana w'ufotora mwana w'ufotora mukareba kugira ngo noneho nejo cyangwa ejo bundi nibaza gusenya cyangwa uyu munsi rwose singewe uzisenyera nibo bazasenya n'ibikoresho biri ku nzu bazatware kuko ngiye narege nsanga ibikoresho biri ku nzu ngurishije byavamo 1,800,000 ariko 800,000 kuri 40,000,000 bazaba bampombeje ndabona nta kintu byaba bimaze 180,000 nahisemo kwishakira amafaranga kwikodeshereza ibyo bya 90 ntabyo nshobora gufata birayi papuro byabo sinshobora kubisinya ni ukuvuga ngo nzategereza kuko ubuzima iyo hari igihe iyo udapfuye ubaho radiyo umwe uyu munsi yitirwa gatandatu tariki 21 z'ukwa gatatu 2020 ni kumwe nanjye Esperance Mukashema abatumire bacu ni Joseph Matata François Mutemungu na James Munyandinda ikaze Matata ndagira ngo usuza kunzi ba radiyo umwe n'abanyarwanda badukurikiye ijambo ni ryawe ndagushimiye cyane madame Esperance Mukashema kubuntumiye muri iki kiganiro mbone umwanya wo gusuza abo tugiye kugifatanya James Munyandinda François Mutemungu nshimiye abari ku buhanga bw'ibyuma mbone umwanya wo kuramutsa abakunzi ba radiyo umwe urakoze urakoze Matata James Munyandinda ikaze ndagira ngo usuze abakunzi bacu ijambo ni ryawe urakoze cyane madame Esperance ndagushuje nshuje umuvandimwe Joseph Matata nshuje umuvandimwe François Mutemungu bari kuri technique n'abakunzi ba radio bumwe murakoze François nawe wiriwe ndagira ngo ubona akanya ko gusuhuza abakunzi ba radio umwe n'abanyarwanda badukurikira murakoze Esperance ndagusuhuza cyane nsuhuze umuvandimwe Joseph Matata na James Munyandinda tugiye kuba turi kumwe muri iki kiganiro nsuhuze abari ku buhanga bw'ibyuma nongera nsuhuza n'abakunzi ba radiyo ubumwe nihanganisha n'abanyarwanda bari mu kaga murakoze abanyarwandakazi inshuti za radiyo ubumwe mbanje kubasuhuza mu izina rya radiyo ubumwe mbifuriza gutangira weekend neza uyu munsi ingingo tugiye kuganiraho ni ingingo yo gutabariza abanyarwanda muri rusange abanyarwanda twita abakene kuko abakire bari mu bisubizo bari mu bagashize abakire abo ngabo nibo Paul Kagame n'agatsiko ke bazi ko ari abanyarwanda abandi ni banyagupfa ubu turavuga cyane ku baturage batuye ikangondo aho bahaye izina ngo ryitwa muri banyahe muri no minsi barabasenyeye barabirukana ndetse Kagame ubwe yaravuze ngo bagomba kujya na tingatinga bagaterura bakajya kujugunya ni ukujugunya mondisi muribuka ko kubwa Habyarimana bajyaga bavuga ati umubyeyi w'igihugu buse Kagame bamwita umubyeyi Kagame ni umwicanyi ni ruharwa ni umurozi kuko igihe coronavirus yamaze isi no mu Rwanda bakaba bavuga ko yahageze abantu bari mu mago ntibasohoka uwo arabasenyera bari ku gasozi ntafite aho baba none akajya hariya akabigisha gukaraba mu cyongereza barakaraba amazi bakuye hehe badafite naho bashyira umutwe harimo abakecuru harimo abasaza harimo abana harimo urubyiruko ngo bateye mu manegeka ariko video twabonye nuko abakire bashaka kirya kibanza
haya ni Nyarutarama, Nyarutarama agatiko kaje ariko kirukangira ndetse n'impamvu bahise ngo ni mu bisubizo abo bakene baturanye n'imitiruga bakire iyo ntabwo ivugwaho ngo haje umushoramari yagomba kwa amafaranga ayo mafaranga ntayo babahaye muri mu gihe cy'ubunani hari abanyarwanda bari bamaze gusenyera Kagame yari yacezeranye na Mongi n'agatsiko muri convention center muri yanzu yabo bita ngo ni bitangaza abaturage baraye mu myobo baraye mu biziba badafite aho gukinga umutwe none ati mwirinde coronavirus barinda coronavirus bate badafite aho baba badafite aho bakinga umutwe nyiramongi akajya hari ati mukarabe arabivuga mu gifaransa ese ko numva gifite nyina cyangwa gifaransa aracyumva anje na ati mukarabe mu cyongereza na se mu cyongereza barajya mu mazi meza barafungura maravabo barafata amayisime meza amasabuni meza ese urwanda rwose koko ni Singapore ya Afrika ibi bintu tubyiza bazeho banyarwanda kandi dushimira n'abanyamakuru munyamakuru watinyutse akajya kuvugira bari abaturage nubwo bari abaturage bavuze bari mu kaga ubure niyo ngingo tugira ngo tuganire koko ntabwo ari ingingo yoroshye ni ingingo ikomeye ni ingingo ireba ubuzima bw'abanyarwanda Joseph Matata uri impirimbanye mu burenganzira bw'ikiremwa muntu wabonye ibintu bikorerwa abanyarwanda bakennye abanyarwanda bari mu kaga barimo baricwa na Paul Kagame n'agatsiko ke ari bagombye kurengera abo banyarwanda gira icyo ubwira abanyarwanda iriya myitwarire urayivugaho iki ese iyo coronavirus bavuga barayihungira he biragenda bite Joseph Matata ijambo ni ryawe urakoze cyane kumbaza icyo kibazo ntabwo umuntu yasobanura ikibazo cy'abaturage bo muri Baninyahe aribo batuye mu mudugudu wa Kangondo ya kabiri muzi neza ko Baninyahe igizwe n'imidugudu ibiri Kangondo ya mbere na Kangondo ya kabiri abo baturage rero bakaba ejo bundi barabagaragaje batabaza rubanda batabaza abanyamakuru basobanura ko barimo gusenyerwa badahawe ingurane kandi bari barabariwe ikibazo cyabo kikaba cyashyizwe hashize imyaka itatu leta yaza gukwepa bazana umushoramari witwa Denis Karera akaba murumuna wa Businge uriya minisitiri w'ubutabera mu Rwanda akaba n'umuvugizi wa guverinoma ibyo byose ni bikugaragariza ko ya mafia tuvuga iri mu bushorishori bwa leta y'igitugu bwa leta ya Kigali ariyo leta ya Kagame yowe na Paul Kagame kugira ngo rero mbihere mu ntango abaturage ba Kangondo uyu munsi bavuga ko ari abaturage bariwe cyangwa se batapfunwe n'ikimafia ni ukuvuga ni urutsiko rw'abicanyi b'abajura b'ababeshi bari mu bushorishori bw'ubutegetsi bw'u Rwanda ubwo wavuga ngo bari na osome de leta ubishyize mu gifaransa bari mu bushorishori bw'ubutegetsi bw'u Rwanda kugira ngo rero nshobore kubisobanurira abumva radio ubumwe ndahera ku manama ubwayo yayobowe na perezida wahoze ari perezida wa repubulika Pasteur Bizimungu ari n'ababanjirije perezida Kagame n'ubwo Kagame yamutegekeragamo uyu perezida Pasteur Bizimungu yayoboye amanama ngiye kubabwira amatariki akurikira yose agamije gusuzuma mafia basanze ikorera muri leta ikorera mu bakozi bose ba leta cyane cyane mafia isa nk'iyigaruriye ubutabera mu Rwanda mutege amatwi neza murumva amatariki ayo manama yayoboye na nyakubahwa Pasteur Bizimungu amanama amatariki yabereye inama ya mbere yatangiye tariki ya 9 z'ukwezi kwa gatanu 1998 ikurikirwa n'inama yabaye 23 z'ukwezi kwa gatanu 1998 ikurikizwa n'inama yabaye kuri 30 z'ukwezi kwa gatanu 1998 ikurikizwa n'inama yabaye tariki ya 6 z'ukwa gatandatu 1998 ikurikizwa n'inama yabaye tariki ya 13 z'ukwa gatandatu 1998 ikurikizwa n'inama yabaye tariki ya 27 z'ukwezi kwa gatandatu 1998
izo nama zirakomeza zikurikizwa n'indi nama zikurikizwa n'indi nama yabaye tariki ya 11 z'ukwezi kwa 7 1998 hakurikiraho indi nama yabaye tariki ya 18 mu kwezi kwa 7 1998 hakurikiraho indi nama yabaye tariki ya 2 z'ukwezi kwa 8 1998 hakurikiraho indi nama yabaye tariki ya 15 z'ukwezi kwa 8 1998 ikurikirwa n'indi nama yabaye tariki ya 19 z'ukwezi kwa 9 1998 hakurikiraho inama yabaye tariki ya 3 z'ukwezi kwa 10 1998 hakurikiraho inama yabaye tariki ya 17 z'ukwezi kwa 10 1998 hakurikiraho inama yabaye tariki ya 24 z'ukwezi kwa 10 1998 yakomeje imirimo yayo ku itariki ya 7 z'ukwezi kwa 11 1998 muri village Rugwiro. Aya manama yose nyabaze mwakumirwa mwumvise amatariki yabayo. Aya manama ntabwo yigaga ku kibazo cy'amavunja, ntabwo yigaga ku kibazo cy'imidugudu, ntabwo yigaga ku kibazo cyari cyo cyose, yigaga ku kibazo cya mafia. Mafia ni agatsiko k'abajura cyangwa udutsiko tw'abajura twari twikubiye mu bushorishori bw'igihugu cy'u Rwanda, biba basahura kandi byose babikoraga bakurikiza ubusahuzi bwakurikiye FPR kimara gufata ubutegetsi 1994. Ndabyo ndi bugarukeho mu kanya, ariko hano ndagira ngo mbereke ko Perezida wa Repubulika Pasteur Bizimungu bari baratumije aya manama yose ndondo iguhera mu kwezi kwa gatanu tariki ya 9 z'ukwa gatanu kwiza ku itariki ya 7 z'ukwa 11 1998 bose biga ku kibazo cy'ubujura bukorwa mu nzego za leta. Icyo kibazo kikaba cyarananiranye abacamanza, inzego za leta, abayobozi barimo n'aba Perezida Kagame ba maneko ba demayi n'abandi n'abacurabwenge bandi ba FPR, njyewe n'ibiro bikuru bya FPR iki gihe ba Rudasingwa bari bakiyoboye FPR ba Kayumba nibo bari bashinzwe gendarmerie na ko bari bashinzwe ingabo. Ibi ni bikubwira ko iyi ndwara ubu bugizi bwa nabi, ubu buhemu, ubu buzura, ubu busahuzi, ubu bwambuzi burimo gukorerwa abaturage ba Kangundo ya kabiri hariya muri Nyarutarama donc Remera, n'indwara ni virusi yatangiranye na leta ya Kagame 1994 muri 1998 hashize imyaka 4 leta Perezida Ruhi icyo gihe yaragihanganye n'iyi mafi. Mwumvise aya manama yose, nagira ngo mbabwire ko aya manama yose amaze kugaragaza ko mu Rwanda hari mafi iri mu rwego rwo hejuru. Ndagira ngo babwire none abantu bari muri ayo manama niho muhita mwumva ko igihugu cyapfuye kera, cyabaye umubore kera, kubera ko kiyobowe n'agatiko ka mafia y'abajura, ari nacyo gituma mubona biriya bintu by'ubwambuzi, biriya bintu byose by'ibibazo biri mu gihugu birimo gusenya abaturage utabaye ingurane aho bikomoka. Aya manama yari arimo abantu bahagarariye amashyaka akurikira, harimo abantu bo muri RPF Inkotanyi, harimo abantu bo muri MDN, harimo abantu bo muri PSD donc Parti Sociale ya indibitaga bakombuzi, harimo abantu bo muri PL, harimo abantu bo muri PDC ni Parti Demokratike Kretse ya kera ya nayo inzira yitarahindura amazina, harimo PDI Parti Demokratike Islamique, harimo IDPR na PSL Parti Socialiste Rwanda yari igizwe n'abantu barimo depute Mberabahizi Jean Baptiste we yaramaze ngo guhunga ageze inaha kuno barageze inaha muri 1997. Ibiro by'inteko ishinga amategeko byose byari birimo, ibiro by'urukiko rw'ikirenga byari bihari, abageze guverinoma bose bazaga muri izo nama, ba perezida ba komisiyo z'inteko ishinga amategeko bari muri izo nama ziga ikibazo cy'ubujura bw'amabandi ari mu bushoshori bwa leta y'u Rwanda, ba perefe b'abaperefegitura bose bari bahari, abakuru ba eta majoro y'ingabo n'iza gendarmerie byanavugaga nti ba Kayumba ba Rudasingwa bose bari barimo, abajyanama muri perezidansi na visi perezida ya Repubulika bari bahari, abajyanama bo muri serivisi za minisiteri w'intebe bari bari muri ayo manama yose narondoye, prokireri mukuru w'urukiko rw'ikirenga yari ahari, uhagarariye prokireri mukuru wa Kigali yari ahari, abahagarariye urugaga rw'abavoka bari bahari, ba perezida b'inkiko za mbere z'iremezo za Gitarama, Butare, Kigali na Cyangugu bari barimo, prokureri wa Kigali yari ahari, umukuru w'iperereza rya gisivili yari arimo, umukuru wa demayi director of ministry of intelligence ni ba maneko ba gisirikare yari ahari, umukuru w'iperereza ryo hanze y'igihugu external security office ubu ni Karegeya Patrick yari arimo muri iyo nama,
abakuru b'inkiko na za parike za gisirikare bose bari bahari, umukuru wa gendarmori wa G2 ni maneko don n'oshin barasenyuma muri gendarmori yari ahari, abahagarariye amabanki bari bari muri zo nama, abantu batumiwe ku giti cyabo nabo bari barimo. Aba bose bize ku bibazo bikurikira muri iyo myaka, muri ayo mezi yose kuva tariki ya 9 z'ukwezi kwa 5 2018 kugeza tariki ya 11 z'ukwezi kwa 10 nako tariki kugeza tariki ya 7 z'ukwezi kwa 11 muri 1998. Mu bibazo bindi bizeho, bizi bibazo bijyanye n'ubumwe bw'abanyarwanda, ubu ngubu bwatumye Kizito Mihigo bamwiceje ubundi. Murumva ko ikibazo indwara kanseri ni yake, ubumwe bw'abanyarwanda nabwo babwizeho basanga nta kigenda. Ibibazo birebana na demokarasi nabyo basanze nta bigenda, kandi kitagenda nefpe ni ikiriya kimafia ni bwo bwicanyi nabo basirikare b'igitugu barimo. Ibibazo by'ubutabera, ubukungu, umutekano n'ubuhare abanyarwanda bose bakwiye kugiramo, ibi byose rero basanze mu Rwanda, basanze ruswa imaze kuba ikigugu, kuko bigaragara ko hari uruhererekane rw'ubusambo rumeze nka mafia mu bakozi ba leta n'abacamanza bo mu nzego zo hejuru kugeza mu zo hasi. Kuri icyo kibazo, bamwe mu bari mu nama basabye ko abanyamakuru bahabwa urubuga bakandika ku bibazo bivugwa mu gihugu ndetse no ku makosa avugwa cyangwa ashobora kugaragara ku bayobozi. Wakumva sebejwe cyangwa beshyewe n'ikinyamakuru afite uburenganzira bwo kwisobanura cyangwa kurega icyo kinyamakuru. Murumva ko aka kanya radio umwe irimo gukora akazi kayo ko kuvuga ibijyana nabi mu gihugu, ariko ejo bundi uzasanga bayitukira mu matamatama cyangwa ku mugaragaro, kandi abanyamakuru bakoze akazi kabo. Madame Esperance akazi ukora wenda mu mateka y'igihugu bazaka ku wenda n'abana bazavuka n'abuzukuru bacu bazamenya ko wakoze akazi kawe, kimwe nk'akacyuma uriya Diodone wagiye gutabariza no guha ijambo abaturage ba Kangondo ya kabiri barimo gusenyerwa ku manywa y'ihangu ku ngufu mu gihe barimo kubeshya ngo nibo bisenya, hari umuntu ushaka kwisenyera keretse ari umusazi. Ibi rero birakugaragariza kwiyindwa iyi ndwara yo kwiba abaturage, iyo kubambura, iyo gusahura leta ugasahura imitungo y'abaturage. Iyi ndwara muzasanga ubungu bikiriho mwaka w'2020 yatangiranye n'ubutegetsi bw'abajura, ubutegetsi bw'amabandi yavuye i Bugande aza yambaye Kalachnikov, yambaye za grenade, araza amena amabanki yose y'igihugu, amena za majerwa, ajya mu madepo y'abacuruzi bakomeye bakabuga n'abandi bashinzwe bafite ibintu barabiba. Ibi kugaragariza ibyo bakorera abaturage ba Kangondo b'abakene, bahereye ku baturage bari bafite imitungo, abaturage abacuruzi bakomeye, abo ngabo niho bahere. Ku buryo rero batatanagira ngo mukanire gato, yego, ntabwo dushobora gushyira muri rusange, kuko hari abantu nabo bavuye i Bugande bambuwe ibyabo nabo bari mu kaga nk'uko abandi barimo, ahubwo ni agatsiko gato ne, harimo abacikacumu, harimo abavuye Uganda, harimo abavuye Burundi, harimo abavuye muri Congo. Ntabwo rero twabyitirira ngo nabavuye hanaha, aho niho nagira ngo rwose ngo dukosore. Ye, aho ngaho ibyo uvuze nibyo, ariko aba bantu barabizi, aba bari muri ubwo butegetsi bubabaye impunzi hanze, abantu babarirwa no muri opposition barabizi ko iyi mafia yatangiye kera, yatangiye nabo bakiri mu buyobozi, yatangiye bakirimo. Ahubwo ariko guhaguka bakadufasha bagasobanura icyo gihe umuntu wajeraga ku gatiko ka mafia ninde muntu wasaruraga ibyo bintu byose navuze mu kanya, na leta n'inama ya leta na perezida wa repubulika yatumije aba bantu bose mbabwiye bari bahagarariye inzego zose. Mwumvise ko nta rwego na rumwe rw'igihugu rutari ruhagarariwe muri aya manama yabaye amezi kuva mu kwa gatanu kugeza mu kwa 11 namwe ni mu mbare ya mezi, mwabonye ko inama zabaga buri cyumweru zikabera mu Rugwiro, batumije abantu bose. Urumva, ni ukuvuga ko ubu bujura bwatangiranye na FPR, ku buryo njye ntatinya kuvuga ko bavuye i Bugande aba bajura bahari, wenda barasanzwe biba n'Abagande, ibyo i Bugande sinabimenye ko byagenze, ariko biragaragara ko aba bantu baje ari abantu b'abajura
bari muri gahunda aho rero navuze yuko ibintu bijya gupfa bifitaho byahereye nuko umujuri yajya kwiba mu rugo arabanza kwica nyir'urugo cyangwa se akamufunga iyo yafite ubushobozi nk'ubu bwa leta cyangwa se akamutera ubwoba undagahunga nuko byagenze rero batangiye baca umutwe FPR bica abarwigema babunyenyezi babayingana ubwo FPR barayibye ibaye yagatsiko ku muntu umwe witwa Kagame nkuko bisigaye bivuga ubu ngubu aragenda indege bamaze kusinya amasezerano arusha Kagame aciyuma ayacana zeru arayasenya arayica yica umukuru w'igihugu arongera ateza genocide mu Rwanda aragenda bararwanda uko bagenda bafata uturere tw'igihugu baza kugera intuzi kabwayi bafata abasenyeri baca umutwe kiliziya gatulika bateganya nyine kuzaca umutwe no kuzakomeza igihugu cyose bakacyangabaza nubwo ndacyakomeza none mu mwaka w'2020 barimo gusenyera abaturage b'abakene bariya bakangondo bakaba baranafashe n'uriya mwana Kizito Mihigo nawe bakamuca umutwe bakamwica bakoresha ariya mayeri byo gusobanura yuko aka kagurupe k'abajura aka gatsiko k'abajura nakwita ko ari kimaze kuba urukiko runini cyane kubera ko bagiye bongeramo ababafasha mafi kuri gakomera ishaka n'abakozi bayitera ingabo mu bitugu nongereho mbere yo kurangiza kugira ngo ijambo barumuna banjye turi kumwe n'abavandimwe turi kumwe muri iki kiganiro ndagira ngo nsobanure ko ibi bakorera abaturage bakangundo babakene batuye mu tuzu duciriritse batangiye babikorera abacuruzi bakomeye cyane cyane abacuruzi twamenye ko bahise banyerezwa bakicwa ejo bundi bakamburwa ibyabo ndavye ejo bundi n'umwaka ushize hari umucuruzi witwa Karimunda Gerard uwo mucuruzi niwe muntu wa mbere banyereje tariki ya 19 z'ukwezi kwa 7 muri 1994 bamunyerezanya n'undi mucuruzi wari ukomeye wayoboraga ikigo bitasirwa cyacuruzaga imyenda ya caguwa witwa Pierre Claver yamuremye batwara na Dr. Kayihigi abantu batatu babuze kuri iyo tariki baba baranyerejwe baragenda barabura kugeza n'uyu munsi imitungo yabo bagiye basubira inyuma barayirya mwabonye ko na za caguwa baziciye mbese birakugaragariza ko agatsiko k'amabandi ntabwo ari ubu ngubu karimo gukora katangiye kera kashobora kuba karavuye n'i Bugande ari abajura bakagize abaturutse i Bugande babanye na kw'i Bugande nibo bazashobora kudufasha bakatubwira aka gace aka karwi aka gatsiko niba n'i Bugande katari gafite mafia gakoresha karangabaje igihugu cy'u Bugande kari ibyo Bugande karabajujurije none twagira ibyago kakamanukira mu Rwanda kakaba kari gukora amarirwa nk'aya abaturage bakangundo mbese umuntu anavuga nti do Karimunda akangundo nuko kuva bakwica Karimunda bakamusahura umutungo w'umuryango we baracyasahura abaturage kugeza ku muturage wa hasi wari ufite akazu k'ibyumba bibiri kubate mu nkarakara kubate mu mabati asanzwe mwaba n'abampagarariye ahangaha murakoze urakoze cyane Joseph Matata hari akantu nangira ngo nkunganire muri mu 1999 Kagame yarakiri vice president twari tukiri mu Rwanda tugikora yakoresheje inama icyo gihe mu Rugwiro noneho ahamagaza abacuruzi bose abacuruzi abanga abacuruzi bakomeye no donc le consiste muri Meridien akoresha inama noneho abaza abantu iyo bakora ngo arabagira inama ariko yagira ngo yinjire muri ibyo bintu by'ubucuruzi amenyane nabo agaragara imbega ni nka PBC yashakaga abikora ashaka kugira ngo yigize iyo bizimungu no nicyo nashakaga rero kugira ngo nkongerereho Kagame ni umuntu waje arwaye azi ikintu cy'ifaranga ashaka kugira ngo ibintu byose abyikubire kuko ntabwo perezida Bizimungu nawe ari perezida icyo gihe iyo nama yagiye gutumiza yari inama yo muri Meridien kuko abantu benshi byarabatangaje baravuze ngo hari inama ya vice perezida n'abacuruzi ntabwo yari ministre wa finance cyangwa iki ikada ariko ukabona ko yari afite umugambi wo kwinjira mu bacuruzi wo kumenya ibyo bakora kugira ngo azakunde azane muri iyo mafia yigarurira ibyabo ibyo byatari nabyo ngiye muri mirongo
yungi kima wa chenda mirongo chenda ni chenda yona ama naje na ijiyemo kuna kitu kwa rakoraga ako niko na jirango huwa njerelewa urakoze chane abacuru zive shiva njerezgue tukieza kuwa vuka wakuri ila adio mumyaka ya shize na mbaga kwa uyu munsi ariko abacuruzi bahoze mu Rwanda bose murabazuhere kuri bakavuga bakaje kwa conference ba mwongereza Josias ba rwabukamba Veniste ba rwabu ba rwigarasi na Paul ba mushumba isiri bo mu Ruhango abacuruzi benshi cyane ba birekeraho Gervais abacuruzi benshi cyane bahozeho babahutu n'abatutsi abo bacuruza uyu muri uyu mwaka w'2020 abo bose barazimiye n'imiryango yabo akenshi n'imitungo yabo byose byarazimiye byibwe n'aka gatiko k'amabandi karimo kwica no gutera gatarina no gusahura abaturage bo muri Kangondo ya kabiri. Matata umucuruzi usigaye mu bantu bari bakomeye kera ni umucuruzi witwa Rusirare wenyine uzi ukuntu abacuruzi benshi ari abantu bakoraga bazwi Rusirari wenyine Rusirari Jacques ngira ngo ni usigaye hariya ntawundi ndumva nta wundi wakiye buriya nawe barasigaye hari igipampara n'umushumba w'ibintu bye buriya kuba kiriho nuko byagenze wenda ya banyarwanda banyarwanda kazi rero mukomeje kumva radio umwe James Munyandinda wabonye ukuntu Kagame Nyiramongi na Ange bafasha amazi meza bakituruna mu nzu kuri za lavabo bagakaraba barekana ukuntu barwanya ngo coronavirus Nyiramongi avuga igifaransa cyiza Ange icyongereza cyiza umugabo we nawe icyongereza bati amazi meza ibitambaro bimeshe bari muri hotel ahari sinzi ariko abanyarwanda benshi bari ku gasozi nta mazi bafite noneho si banayo nayo mazi ubundi bafite aho bari barara coronavirus yaciye ibintu igihe bakarabaga bigisha abantu gukaraba bigisha isuku ngo birinde coronavirus niho basengiyanye abantu noneho Kagame bati bari gufata tingatinga bagaterurana na byose n'amazu n'abantu bakajya kujugunya mondis no abanyarwanda bamaze kuba mondis nicyo avuga kuri iriya myitwarire ya Nyiramongi ya Kagame ya Ange ese Nyiramongi nyina ho ari hariya kiriya gifaransa yaracyumvise niba none se aho Kagame avuka hari icyongereza bavuga mutubare gusubira twari twabivuze ariko noneho turagira ngo mubijyanishe iriya myitwarire yabo mubijyanishe n'ahantu bari abaturage batuye hariya Inyarutarama n'ibintu bakorewe none barigisha gukaraba ninde uzakaraba ninde utazakaraba ese igihugu ni cy'agatsiko gusa koko igihugu kizavamo babayibwamo n'abantu bagashize ese abanyarwanda hari abanyarwanda bemerewe kuba mu Rwanda n'abandi batemerewe kuba mu Rwanda Kagame na Nyiramongi n'agatsiko ke u Rwanda bararuguze James Munyandinda ijambo ni ryawe nakoze cyane madame Esperance ndagiye nshimira umuvandimwe Matata rwose yavuze ibintu neza cyane mu buryo bwimbitse niko nabivuga ariko icyo nongeragaho nk'uko na madame Esperance yabivuze n'abandi banyarwanda bagiye babyumva ntago ari byiza yuko amarorerwa yakozwe na Kagame n'agatsiko ke akinakorwa na n'ubu ari byiza ko yakwitirirwa abantu bose baturutse i Bugande kuko ariho Kagame yaturutse kuko mu bakora ayo marorerwa na Kagame yakoraye wenyine ariko n'abandi kandi baturutse no mu bindi bihugu ndetse bavuye i Bugande nta nubwo abikoza yabakoze ibyo bita blacklisting yabigijeyo urayibona nyuma yuko tutemera ko nanjye navuye i Bugande itwemeranya n'amarorerwa ye so nukuvuga ngo Kagame ni igitotsi mu bantu bavuye i Bugande iyo gitotsi ntago abanyarwanda bakwiye kwemera ko cyakwanduza abanyarwanda beza bavuye i Bugande nicyo ngicyo najya mvugeho kubijyanye na nicyo madame Saravuze kinama yo yari arimo muri 99 yo Kagame yatumije akiri vice president atumiza abashoramari
arijambo ashoze avuga ati Kagame yagaragaye nk'umuntu wa atabona yari umuntu wavuye Buganda z'ibintu by'amafaranga. Ndagira mbabwire ko n'uyu munsi turimo kuvugana Kagame nta bintu by'amafaranga azi, ahubwo ni umujura wawe ni bita ifukuru sahuzi. Ndabaha urugero, iyo uzi ibintu by'amafaranga ugomba kumenya ko amafaranga arindwa n'amategeko. Ugomba kumenya ko amafaranga inkomoko yayo uko atangiye aboneka anazamuka biba impamvu yo kuzaramba kwayo, gutera imbere no kuzajya no kubuzukuru bawe, kuko ubuzi kw'amategeko ari arinda amafaranga. Urugero rwa mbere ntanga ni uruhe? Ejo bundi Kagame yashatse kwambura umunyemari Rujugiro umutungo we. Rujugiro agira atya, ahungisha amagara ye, agira amahirwe ahunga Kagame atamwishe. Kagame agira gutya, anyura muri za Revenue Authority ziteza cyamunara World Trade Center, iriya nyubako ya miliyoni zirenga 20 z'amadolari ya Rujugiro iri mu gihugu hagati, mwese murayizi. Anyura inyuma sosiyete ya Kagame ubwe igura sosiyete ya Rujugiro yifashishije Rwanda Revenue Authority. Ibi mubyumve neza. Bivuze iki? Bivuze ko Kagame ejo nava ku butegetsi, Rujugiro azareklama azatega ukuboko bamusubiza umuringa we. Nicyo bivuze, niba umusubiza azaregera inyungu zose zinjijwe na sosiyete ye n'inyubako ye. Bivuze iki? Bivuze yuko amakonti ya Kagame azaba ari ku isi hose bazayavida bishyura Rujugiro. Ubwo se umuntu angira ko azi iby'amafaranga koko? Umuntu uzi iby'amafaranga abaye ari Kagame ni gute muri 2015 yagira gutya akica umunyemari Asena Paul Rwigara? Imubyumve neza, yamara kumwica agafata abana be, agafata umugore we akabafunga, yamara kubafunga agakoresha rwa rwego rwe rushinzwe imisoro n'amahoro, ntagara rw'igihugu. Please, hano jya abanyarwanda babyumve, rwiyitirira igihugu ntabwo ari urw'igihugu, ni urwa Kagame. Imubyumve neza. Now ararufashe rureze rukoze cyo kimwe uko bakoze ku mutungo wa Rujugiro, bateje cyamunara uruganda n'imitungo ya Rwigara, umugore we n'abana bari mu buroko, barekuwe umukobwa umwe gusa muto kugira ngo bamwifashishe mu kuligolayizinga iyo taking over ya Kagame y'imitungo ya Rwigara, ngo kuko Rwigara yamwimyemo imigabane, kuko Rwigara yanze ko ubucuruzi bwe bwigarurirwa na Kagame. Urabibona? Cyo kimwe na none ejo bundi Kagame avuye ko aravaho, aravaje Abanyarwanda babimenye aravaho, ntabwo azaramba nk'umusozi, arava ku butegetsi. Igihugu cyo kizagira demokarasi, kizagira ubutegetsi bugendera ku mategeko. Amabi yose arimo gukorwa Kagame azasubiza n'umugore we, byumvikane neza, n'abana be ubu barakuze. Iyo mitungo, ayo mafaranga ava mu maraso y'Abanyarwanda bivurugutamo, bazayishyura, basigaye n'amapantaro yabo ateyemo ibiremo, ibiraka. Byumvikane neza. Ni ukuvuga iki? Ndashaka kuvuga ko igihe cyose Kagame ari bavuye ku butegetsi, nta munyarwanda n'umwe ufite objection, yewe ndibaza ko ari ntawe wavuga ngo umutungo wa Rwigara wari ukwiye kwibwa kuriya Kagame yabikoze akawisubiza akawigurisha, nyuma anyuze muri Revenue Authority, yamara kuwigurisha ubu inyungu ziva mu ruganda rwa Rwigara zirajya ku mifuko ya Kagame, zirajya kuri konti ze. Niyo nyiramongi arya, niyo abana be barya, niyo Kagame arya. Bararya batunzwe na Rwigara nyuma yo kumwica. Imubyumve neza. So bishatse kuvuga iki? Bishatse kuvuga yuko igihe cyose ari wavuye ku butegetsi, nyir'umuringa n'umuryango wa Rwigara
bazategukwa ko basubizwe muringa wabo bazasaba inyungu zose zinjijwe n'urwo ruganda mu gihe cyose bari barambuwe umuringa wabo ndagiye mbabwire yuko Kagame zishyura umugore wazishyura abana be bazishyura urumva iyo mitungo byumvikane neza so icyo nshaka kuvuga no nuko nta muntu uzi ubwenge uzi by'amafaranga ushobora gutungwa no kwiba utw'abandi no kunyaga utw'abandi no kuvutsa abandi ubuzima ugambiriye kwisubiza imitungo yabo nk'ubu ngubu se ubabaza umunyarwanda koko Rwigara yarakwiye kuvutswa ubuzima kuko kanaka yashakaga uruganda rwe yarakwiye kuvutswa ubuzima kuko kanaka yashaka uruganda rw'itabirwa rwigana indi mitungo kuko ashaka hoteli ye kuko ashaka ubutaka bwubatse hoteli ye really ibintu byumvikane neza aho ntunganire gato ahubwo twakwiyama abo bita ngo ni abashumba witwa Gatera Egide niwe agiye kubigura Gatera Egide akorana na Nyiramongi abiyandika ariko n'umushumba uragiriye Kagame uragiriye Nyiramongi akitwa ngo ni umucikacumu ari mu bantu bagambaniye Rwigara ari mu bantu bagiye mu cyamunara cy'umutungo wa Rwigara uwo rero nawe ni ukumushyira mu majwi uriya muhemu yewe nangwa reka rero ngiye nkubwire Madame Esperance kuri iyo uriya noneho nta n'umwana agaburira njye ndemeranya nawe ndagiye nkubwire yuko njyewe nzi abashumba ba Kagame bose abuzi ndetse n'abutazi kuko nzi n'aba basirikare yakuye mu gisirikare kugira ngo bamuragire imitungo ye nzi amazina yabo urabyumva so sinshobora gutakaza umwanya wanjye mvuga Gatera Egide kuko ndamuzi ariko njye ndavuga yuko ibyo Gatera Egide aragiye nta mutungo we urimo ibyo byumvikane neza ni umutungo wa Kagame urabibona ni umutungo wa Kagame so kuvuga ni ugutaruka ku kibazo wari wabajije ubwo ndimo nacyo ndagisubiza ariko biriya byo gukaraba bya Kagame biriya byo kwitsirita ubona iyo bitsiritisha ibitiritiri byokeje yaba Kagame yaba Nyiramongi yaba n'umwana we iyo bitsiritisha ibitiritiri nibura byari kumvikana yuko bishyize mu rugero rumwe n'abaturage kuko nta muturage ushobora kwigurira icya mbere mu Rwanda n'abaturage mbarwa wabara ku ntoki bashobora kwigurira esime nshya iriya Nyiramongi na Kagame bihanaguzaga urumva babimye uburyo bwo kuba bakwigurira utuntu bakeneye bakwigurira nk'iyo esime nshya bakwigurira nk'iriya sabune ya liquid iyo bakaraba barajya ku mateleviziyo bakifotoza ibintu by'amafuti bimanika hejuru ibintu bizafite epfo na ruguru ndagira ngo ubwire ko nibyo bakarabaga kuko umuntu akaraba azi ibyamwanduje intoki so n'ibyabanduje intoki ntitubizi ntituzi niba atari amaraso bari bavuye gukaraba gukora bakaba barimo gukaraba amaraso kuko nicyo bamenyereye gukora icyo twita extrajudicial killing kwica abanyarwanda b'inzirakarengane amanywa nijoro ntitwamenya niba atari ayo maraso banakarabaga ibyo byose sinshobora kubitaho umwanya ariko icyo nshaka kuvuga ni iki yewe ndashaka kuvuga yuko iki kibazo turimo kuvugaho cyo kwimura abaturage kubasenyera Kagame akava hariya akinaganika akabeshya abaturage kuri media nakabonye clip numva umujinyi uranyishe Imana imbabare kuvuga gutyo ariko kujya ari akinaganika ati mu bindi bihugu ati barabasenyera ndetse urumva ndetse bakana ngo za caterpillar za tingatinga ngo zikabayorana bari mu mazu ngo zikabatwarana uzi icyo bishatse kuvuga uzi icyo ashaka kubwira abaturage yuko
niba anga kuva muri ayo mazu ari ubice nuko butumwe yabahaga urabyumva byari byo erubwoba icyo tugiveho noneho ndagira ngo abanyarwanda bamenye igikorwa kirimo gukorerwa turaje bacu abanyarwanda ubugome arimo gukorerwa ntabwo ari umunyemari uyu wari IGP Denis Karera ntabwo ari we ibyumvikane neza ntabwo ari we wenda kubaka ariya mazu ahenze hari abatsa abaturage n'amazu ya Kagame uyu Denis Karera cyambere bamenye ko ni ikimuga ikindi urumva iki umuga kwese ndi ubuvugeho ndabugira private kuko nubwe personal urabyumva nani cyo buvuze ku cyacu ariko ndashaka kubabwira yuko uyu Denis Karera ni wilibaro ingorofani ya Kagame yabyumve neza uyu ni ingorofani Kagame ajya inyuma agasunika akerekezaho ishaka urabyumva so ntiyakira umuntu n'umwe wikoma Denis Karera bamenye yuko ari Kagame urimo gusenyera abaturage ibyo byumvikane neza hari imitungo ya Kagame iri hariya za Nyarutarama iyo bita Kigali Heights ni estate igezweho ni ukuvuga ngo ni inyubako zigezweho zihenze zifite agaciro bazibariye agaciro karenze miliyoni 40 z'amadolari zitirirwa uyu Denis Karera ariko Denis Karera niwe n'amakoti ye na karuvati iba byumve neza ni imitungo ya Kagame ibyumvikane neza so abaturage barimo gusenyerwa barasenyerwa barimo kunyagwa kajya mbivuge neza barimo kunyagwa nuko Rujugiro yanyazwe barimo kunyagwa nuko Rwigara yanyazwe barimo kunyagwa nkuko Kagame yagiye asenya amayetaje y'abacuruzi b'abahutu bari mu Rwanda mbere ku ngoma ya Byarimana muri 1994 ayatega za mine agwa abakenesha anagira ngo bo kuzagira inyota yo kugaruka mu Rwanda kuko ntacyo bari kuzagaruka basanga mu gihe amayetaje yabo yasenywa agashyirwa ku butaka urabyumva so ndagira ngo byumvikane neza abaturage Kagame ibyo arimo kubakorera nicyo kimwe n'ibyo yakoreye abanyarwanda mbere yabo wenda we apo yabikoreye mbere bari abakire kurushaba so abangaba ni ukubahuhura arimo arashaka gutwara ubutaka bwabo ku busa nta na kimwe abahaye mu izina ry'ishoramari ndagira ngo abanyarwanda babyumve neza kuko namaze no kubyandika kuri Facebook yanjye namaze kubishyiraho no kuri Twitter ndabishyiraho mukanya ndagira mbona kanya kubwira abanyarwanda ko bajya bajya no kuri Twitter yanjye no kwandika James Munyandinda bakayigeraho bakabona ibitekerezo bitandukanye mba ngira ngo dusangire so icyo nshaka kuvuga ni iki itegeko rishinzwe ibyo twita expropriation na compensation mu Rwanda riteganya yuko mu gihe cyose ari ibikorwa by'iterambere mu gihugu mu gace runaka k'igihugu haba mu mujyi wa Kigali n'ahandi umuturage agomba kubarirwa umutungo we yarangiza akishyurwa agahabwa umwanya wo kwimuka aho hanamaze kwishyurwa akishyurwa ku buryo bwumvikanywe buri fair ntabwo ari uburyo bwo kumubwira ngo turaguhaya ni uburyo muciririkanya kugeza mwumvikanye urayibona ibyo Kagame yari arimo gukora icya mbere yambuye abaturage ubutaka ku ngufu arabasenyeye nta kintu abahaye atitaye ku mvura iri bunyagira izo minja zazicumbitse muri ayo mazu atitaye ku mvura n'umuyaga n'inzara biri butere abo bagore batwite abo bana abakecuru abo basaza babaga muri ayo mazu ni ukuvuga ngo ibi bikorwa n'umuntu w'umugome butwi bikorwa n'umuntu w'inyangabirama nta wundi wabikora ni Kagame urabyumva so icyo nshaka kuvuga hano ni iki
nuko nibyo Kagame yasenye abanyarwanda bavandimwe bacu muri abatuye muri zabanyahe ashyizeho umwete ashyizeho umurava ashyizemo imbaraga akoresheje ingabo ze akoresheje polisi ndetse abujije abaturage kuvugana n'itangazamakuru abagerageje kuvugana naryo arimo arabafunga abanyamakuru bagerageje bagize ubutwari bwo kugaragaza ayo marorerwa nabo amereye nabi abandi banyamakuru mu gihugu yabwiye ko nta n'umwe ugomba kuvuga ibibazo by'abaturage mu gihe cyose barimo kurenganywa ku nyungu z'umwicanyi ruharwa mu genocide Paul Kagame. So ndashaka kugira ngo nanone ngaruka kuri rya jambo yuko ngo wenda Kagame yabaze ibintu by'amafaranga. Ibi bikorwa n'umuntu w'igicucu, ibi bikorwa n'umuntu w'umuswa kugira ngo wumve ko wimuye imiryango y'abantu magana ngahe kugira ngo hano hashore imari yawe nta kintu bahaye ngo wicare ugere kagaguru ku kandi witege yuko igihe cyose azabone ku butabera n'ijambo mu gihugu yuko abo bantu iyo mitungo bashyize itazatezwa cyamunara b'abantu bakishyurwa byanze bikunze kuko imitungo agiye kubashyira nta mapini ifite. Icyo ni cyo kintu cya mbere cyumvikana. Iyo abaze ubwenge yari kumvikana n'abaturage akabimura ahantu bakahava banyuzwe nta n'akango n'umwe bafitanye nawe kuva atabishoboye. Ndagira ngo mbivuge abanyarwanda babyumva uyu munsi, abanyarwanda bose bagomba guhaguruka bakamenya yuko icyo ari cyo gihe nyacyo kugira ngo twigizeyo abicanyi kabumbu bimanitse mu bushorishori bw'igihugu cyacu. Nibava ku butegetsi abaturage basubizwa barahabwa ubutabera, abaturage imitungo bashira yose niyo baba ntayo barahubaka, imitungo yabo bafite ahandi hose izagarurwa abaturage bongere bishyurwe bubakirwe mu mitungo yabo babasenyeye. Ntabwo abaturage basenyewe n'igihugu, ntabwo basenyewe na leta, ni leta yonyine ifite uburenganzira gukora compensation, gukora expropriation. Ni ukuvuga ngo ubu siko bimeze, birakorwa n'amabandi mu izina rya leta. Ibyumvikane, birakorwa n'amabandi ariyo Kagame n'abajura be n'agatsiko ke mu izina rya leta y'u Rwanda. Iki ni ikintu gikomeye byanze bikunze. Tugomba kugira ubushake n'umuhate yuko nyuma yuko ababicanyi ruharwa bari mu bushorishi bw'igihugu cyacu bavuye ku butegetsi, abaturage bagombe basubizwe uburenganzira bwabo, basubizwe imitungo yabo, bishyurwe ibyo bambuwe n'ababicanyi kandi babyishyurwe haherewe mu mitungo bwite yaba bajura. Iyo nicyo naba mvuze. James urakoze, ariko hari ikindi gitekerezo nakongeraho kuko ngo turimo turaganira, numva n'iriya guverinoma n'iriya parloma ubundi niyo igomba kuvugira abaturage byitwa ko bayitoye. Umuntu witwa umudepite wicaye kuri ya ntebe watowe n'abaturage agomba kuvugira abaturage akabona kariya karengane akanyana agafata miliyoni agashyira mu mufuka akajya muri bya bijite akarya karyama abona abaturage bangara. Nasabaga munyarwanda wese yuko izina ry'uwitwa ngo umuntu uri mu nteko ishinga amategeko bakwandikwa muri iki gihe, kuko nabo nabagizi ba nabi, nabo nabafatanyabikorwa bagiye kugira ngo bavugire abaturage, ariko n'ibyo paruma idahagurutse ivugire bari abaturage nayo ni ukuyamagana abantu bivuye inyuma, ndetse hakajyaho na petition yamagana inteko ishinga amategeko ya Kagame kuko ni umufatanyacyaha ukomeye. Inteko ishinga amategeko ishobora no kweguza guverinoma no kweguza perezida, ariko murabona ibintu bakora. Icyo nicyo kintu nagira ngo mbongerere. Mukomeje kumva radio umwe François Mutuye Mungu, abaturage barabaha amafaranga ngo 190,000 ngo nibagende bakodeshe. Murabona
abantu birukanye ukuntu bangana iyo byo 1990 ababaha bafite abana amazi yabo bayashenye bagomba kurya bagomba kubaho ibyo bintu aya mafaranga 1990 arabamarira iki biragenda bite nanone tusubire kuri bariya abaturage bavuze akarengane karengane k'ibihekane wa mugani wabarashinda rwose wazizukuri bariya abaturage bo bavuze kariya karengane ibo urabona bari bubeho gira ikintu uvuga kuri ayo mafaranga yindica nikize nta nubwo ari na serumuye barimo aho abaturage n'amazu ntabwo bari buyabone babakuye mu byabo ese ibira bintu biragenda bite ibira bintu birarangira bite niki wabwira abaturage nubundi ni nkaho bapfuye abaturage abanyarwanda bakora iki murakoze Esperance kiriya ni ikibazo mu by'ukuri ni navuga ko ari cyo cyerekana akarengane gakorerwa abaturage twagize amahirwe twongeye dushimire uya munyamakuru icyuma Dieudonné washoboye kurenga ubwoba n'iterabwoba niba batamwishe nawe nibyo twira tuvuga urateteka ugapfa wavuga ugapfa ariko ikintu kinini nuko wavugira rubanda uramutse wishwe wavugiraga rubanda nkeka ko wajya muri liste y'intwari ibyo nshaka kuvuga nti twongeye tunamushimire kuko abantu bumvaga ngo kangondo ya mbere kangondo ya kabiri bakumva abanyahe bakumva ko ari nk'ahantu muri Sodoma ariko nkuko mwabibonye mwabonye ko bari abaturage baturanye n'imiturirwa y'aba bantu bo mu gatsiko niba mwarabonye ahantu batuye mwabonye ko munsi y'umuhanda hari abantu babakire bahubatse ama etage ari mu gishanga mu by'ukuri bo ahubwo ukibaza uti bariya abaturage hari abafite amazu mu gishanga agerekeranye amujye ama etage bari munsi y'umuhanda aho bariya batuye ariko abantu ntago bajya bamenya neza aho kiriya kibanza giherereye mu by'ukuri ni Kagame arimo gushaka kiriya kibanza mwumvishije ko dukurikije uko uriya munyamakuru w'Umubavu TV twagize amahirwe atwereka n'amashusho yuko bihagaze yaho ikibanza kiri n'impamvu bashaka kugitwara ubone nk'abaturage bakubwiye ko hari abo barimo gusenyera kugira ngo babone umuhanda ujya kuri Green Hills Green Hills kandi murabizi ko ari ishuri rya Muka Kagame rya Nyiramongi murabizi ubwo abo ngabo ubundi iryo shuri niba rikeneye umuhanda ryakagombye kubishyura ibindi bavuze mwabonye umuntu ngo umushoramari ufite amapartement irya hejuru ryabo ngo ushaka ruhurura uriya nawe yakagombye kwishyura ikibabaje rero nuko mu myaka itatu ishize bari abaturage bari barabariwe bagomba kwishyurwa bakagenda nyuma muri bwa buzunguzayi bwa Kagame nibyo tujya tuvuga ngo uriya mugabo Kampala bamwitaga ngo ani akatute ninduka tombe bwa bukarita butatu abakinnyi b'amakarita bakoresha bari babazi bagomba kubimura bagomba kugenda ariko ukuntu bahindukiye bakavuga bati noneho reka tububakira amazu bazajyamo bitwaje uriya muterankunga ngo umushoramari ngo ni Denis Karera ariko mu by'ukuri ni Kagame ngo bubake ya mazu babatwaremo hari umuntu nabonye hariya mwaramubonye uvuga ati ngiyewe mfitemo amazu munane buri amazu munane ugiye kureba ushobora gusanga yamuhaga nk'ibihumbi byibuze nka 400-500 agashobora kwishyurira minerval abanyeshuri school fees abanyeshuri bagashaka kumuha ibyumba bibiri kandi yabonye ko yakubwiye ati ngiyewe nagiye muri banki mfata miliyoni 45 urumva ko ari umushinga woroheje ariko bashaka kumuvaniramo aho bamuha 190 bya n'ubujura bwitwaje intwaro bya nibyo Evode yavuze ati ni agatsiko k'amabandi ariko abantu bajya babyumva neza erega ntago ari FPR yose FPR bayikoreye kudeta FPR yakorewe kudeta Kagame afitemo kandi gatsiko k'abantu biriho batwara ibya rubanda ariko ikibabaje cyane Kagame ko afite ziriya ndege Kagame kuyigwije imitungo Kagame ko yatwaye imitungo y'abari abakire bose yabishe abandi akabangaza afite za miliyari afite za miliyoni 100 mu mabanki ku isi hose arajya kurwana n'abari abaturage yikurura imivumo ni ikibazo gikomeye abanyarwanda cyane ariko buriya nashimye uriya munyamakuru Umubavu kuba yatweretse ishusho y'uko ibintu bimeze ntago ari mu manegeka ntago ariyo batuyemo twarabyiboneye ko munsi yawo harimo abafite ama etage ikibazo kiriho n'ikiriya kibanza
Kagame ashaka kutwara kugira ngo yubakemo ibyo bashaka kubakamo. Byumvikana ko bari abaturage, Kagame yaravuze ati niba banze kujya mwari ya mazu nzabirukana nta naho bazajya kuvuga. Uretse se iriga Kagame yarashyokewe yarase yabyara Imana ntacyo bamutwaye, agerera i Kigali hari amaze gufata igihugu yica abagomba kwica ntacyo bamutwaye, ajya muri Kongo yica miliyoni 6 ntacyo bamutwaye, ageze aho yumva azajya afata abakizita akica agafata bose agafunga akagira gute. Ariko mu by'ukuri ni umuvumo arimo yikururira. Reka mbanze mbabwire nuko bajya bavuga ngo abantu ngo barwanya Kigali, Kigali ubwayo niyo yirwanya. Buriya ubutegetsi bw'agatsiko iyo bugiye guhirima bw'ubwabwo bugenda bwihirimisha. Donc ibyo bakora, ibyo agatsiko gakora nibyo nibyo bizabavana ku butegetsi. Buriya abaturage nibakomeze babasunike. Icyo dutekereza nuko bo barimo barabageza kuri cya gikuta, biriya byose barimo gukora nkuko tumwahoze bivuga. Nteka ko bari abaturage bakagombye gutangira kubika ibyangombwa bari bababariyeho by'imitungo yabo, abafite bamuhanze bagatangira kubohereza bikabikwa mu buryo bw'itumanaho bw'ikoranabuhanga, ku buryo niyo ejo n'ejo bundi babica cyangwa babibambura ku ngufu hari ahandi bizaba biri. Kuko buriya ngenda keka ko kari agatsi kugiye kazaba kavuyeho mu kwishyura rubanda imitungo yabo no kuzahera kuri Kagame kwa Nyiramongi, ku bana be, bari abadepite, bari abajenera, bari bose bafatanya nawe gutwara ibya rubanda, nibyo bintu abantu bagomba kuzahiraho, bishyura rubanda rwarenganyijwe, bishyura ibya ba Rujugiro, bishyura ibya ba Rwigara. Erega buriya Rwigara bashobora kumutwara uruganda rwa miliyari zingahe z'amadolari, Rujugiro bakamutwara suriya UTC ya miliyoni nka 40 z'idolari. Ariko n'umuturage wa Kangondo ya mbere cyangwa ya kabiri batwaye inzu yubakishije miliyoni 5 yarakoreraga 2020 cyangwa 2010, uriya muturage ni zahabu ye. Uyu muturage niyo umuturage afite ihene ye ukagenda ukayimutwara, iyo ahene y'umuturage ni agaciro kanini kurusha umuntu ufite miliyari. Kuko uburyo umuntu ufite miliyari we ashobora kugira n'icyo asago, ariko umuturage noneho wije kuya kuva mu myaka afite imyaka 20 akaba ageze mu myaka 40-50, ubonye nk'uriya mugore wavuze ati umugabo wanjye yamaze imyaka 17 ari mu gisirikare kwiyima kubaka kano kazu, none barashaka kudusohoramo ngo tugende nta n'ikintu baduhaye. Umugabo wanjye yabaye umusirikare, nabonye undi mudamu nawe bagiye gusenyera avuga ati nahunze muri 59 nka ba Kagame turatahuka muri 94 ndaza nubaka hano, none baranyirukana ndajya hehe? None se ko karengane barwanyije ariko noneho gakikubye inshuro 10, urumva ko mu gatsiko barangije kuzuramo ubugome n'ubwicanyi ku buryo bageze ntacyo baramira kwica gutwara ibya rubanda. Nta mu president muzima watinyuka gutwara ibya rubanda atishyuye abaturage akavuga ngo muhaguruke mugende, ntawe ntacyo babwiye. Biriya bikwereka ko barasinda ibi byose yarabivuze, ahubwo ikibazo cyane Kagame niwe wagombye kugendera. Ariko barasinda bavuze ati akarengane k'ibihekane, barasinda niwe wavuze ati abo mwimuye mu kiyovu cy'abakene muzi iyo bagiye, abo mwimuye ku kimicanga muzi iyo bagiye. None se uwabaza Kagame na Nyiramongi bariya barimo gushaka kwimura babavana Kangondo ya mbere n'iya kabiri babatije banyahe, dore ko iyo bagiye gutwara ibya rubanda babanza kubitesha agaciro bakabyita amazina, baza aho baberekeza. None se iyo bajugunye ku muhanda kuri batekereza ko abantu mu mitima yabo haba harimo ibiki, barangiza ngo abantu barwanya leta. Nindi utarwanya leta ubonye karengane karimo kiriya gihugu, nge nzajya ngaya abantu bari ku butegetsi, abo ba meya, abo basirikare bakomeye, abo ba jenerali, abo koroneli, babona biriya byose biba. Ariko tubabwire ngo iyo mitungo batwara ya rubanda ejo n'ejo bundi nibihinduka, niyo izaherwaho ihabwa bariya abaturage. Tujye tubabwira bariya abaminisitiri, tubwire abo badepite bose bafatanya na Kagame kurya amara kunywa amaraso ya rubanda. Kuko iyo ugiye gutwara umutungo w'umuntu yiyubakiye mu myaka 20-30 ariko kantu kari kamutunze afitemo utuza kodeshamo akabona 200,000-200,000 agatunga umuryango, warangiza ukaza ngo usohoka mugende
iriya ni genocide ekonomike Kagame na Nyiramongi nabo bafatanyije kuyobora kiriya gihugu barimo bakorera rubanda kwicisha abantu inzara. Ibyo twarayibonye igihe Stalin yicishaga abantu inzara muri Ukraine. Nkeka ko Kagame wagira ngo yasomye cya gitabo cya Stalin, uburyo abanyagitugu bagomba gukanda abaturage bakabicisha inzara aho bibaye ngombwa kugira ngo batazigira batekereza no kwivumbagatanya. Ubona ko nicyo kinakora kiriya kibanza cya hariya muri Nyarutarama niba bagikeneye, nibishyure rubanda bagende. Ariko gusaba gutwara ibya rubanda ariko baramenyereye nyine bibyo muri Congo, wenda ntabwo bakibibona neza, bashaka gutwara ibibanza bya rubanda. Ega ntabwo ari abaturage banze kwishyurwa imyaka itatu ishize, hari n'ahandi henshi cyane mu gihugu hagiye hanyuzwa imihanda abaturage bakababarira, n'uyu munsi wa none imyaka 75 irashize batarishyurwa. Mu gihugu cyose ubona ariko babeshya abantu ngo imihanda irakubuye, ngo bazamuye ama etage bagize gute n'ama etage yabo ngabo ba Kagame ba Nyiramongi ba Denis Karera nabo bashumba babo ba Egide Gatera abandi, nyuma yo kwica abanyirayo, nyuma yo kufunga abanyirayo, nyuma yo gutera ubwoba abanyirayo bagahunga, baragenda bakayifata bagasigana ibya rubanda, barangiza ngo bateye imbere. Nibyo njya mbwira intore ahantu ziri zizakorwa n'iki mwariyo zibona uwo bita ngo intore zirusha intambwe, bajya bamwita intore zirusha kwica, intore zirusha kunywa amaraso. Kuko ntabwo ushobora kubona abantu b'abategetsi bibitseho babakize bakarenza mirengo ku ntego bakarenza bagiye bakigwiza imitungo ya rubanda, ariko barangiza bagashaka no kujya gutwara twa tuntu tw'ubusabusa twa rubanda. Sinzi, hari wavuze ngo ni rujindi rurya ntiruhage nk'uko uriya muhanuzi Magayane yigeze kubivuga. Sinzi ngo niyikunda gusura kuma ibintu byose ikageza naho itwara n'ibiko kandi itazabirisha, igatwara inkweto kandi itazazambara. Kagame we yarwana n'iki mu by'ukuri kugeza naho ajya gutwara imitungo y'abari abaturage? Birwa barira bavuze induru. Ariko twongere tubwire Nyiramongi uriye ko yarabyaye mu minsi mike aragira abuzukuru, biriya arimo bakora bo igihe cyabo kirimo kiraba expire, igihe icyo aricyo cyose ubutegetsi bwa Kagame buzavaho. Ariko sinzi niba atekereza aho azasiga umuryango we, abo ba Ines Mpambara nabo bose bafatanyije kwica rubanda, abo ba Dani Bunyuza, abo ba Kabarebe Bucyukuru abo barangije kohereza abagore babo n'abana babo hanze, niyo mpamvu na nta n'icyo bibabwiye imitungo yabo yose babayohereza hanze kugira ngo ejo n'ejo bundi niba batakiri ku butegetsi abana babo bazabeho neza. Ariko twongeye tubabwire ngo aho bohereza imitungo turahakurikirana, ahubwo niko tuba tuvuga ngo uzajya ubona amakuru yose aho bari abantu bo mu gatsiko bohereza amafaranga bajya kuyahisha, basigaye bahereza n'abantu bagatangira kugura amazu mu mahanga, barimo barubakisha amazu za Canada, za Amerika n'Iburayi. Ni ugutangira kumenya ahantu iyo mitungo yose ijya. Buriya bukene mubona mu gihugu ntabwo ari uko abanyarwanda atari abakozi, ubukene tubona mu gihugu ni ukubera kari agatsiko k'amabandi yitwaje intwaro yirwa yiva rubanda, n'izo mfashanyo zije ntabwo nubwo aba n'imfashanyo kuko ni amadeni azishyurwa na rubanda. Nk'ubu ngubu nabamenyesha ko u Rwanda ahantu rugeze amadeni rufite abana bavutse kino na kare ntabwo bazashobora kuyishyura, bizasaba indi generation nyuma y'imyaka nka 50 cyangwa 100 kugira ngo hazishyurwe ayo madeni afatwa na ziriya fiharusahuza. Urebye imitungo Kagame afite, ibicuruzi bwose yarabifashe abantu bose bagize abashumba, nta mukiru kibaho. Ukareba Nyiramongi ukuntu yigwijeho imitungo nabo n'abamuzungurutse abo mu muryango n'inshuti zabo bigwijeho imitungo, barangiza bakajya kwifotoza hariya ngo barimo barakaraba bereka rubanda. Ako mu by'ukuri babereka ko bo abo bereka uburyo bakaraba n'iki n'abanyamahanga nyine bo abanyarwanda bo ntago bakibabara, bazakoresha uburyo bwose tekiniki zari zo zose kugira ngo bazirukane. Kagame yigeze kubivuga ngo babihurire bazirukana mu mujyi wa Kigali, ariko hari abaturage barimo bakoresha biriya mubareke. Nge nkeka ko igihe kigeze kugira ngo abantu batabare rubanda, kandi tubwire abo bo mu gatsiko ngo bibwira ko bakomeye, bafite ibifaru, bafite indege, bafite imbunda zikomeye. Twongere tubabwire ngo ahantu hose hagiye haba impinduka, ziriya mbunda bitwaje nizo zizagaruka zikavanaho kariya gatsiko. Kuko ndabizi neza uko uhemukira umuturanyi baraba bakangondo ya mbere n'iya kabiri ni abaturanyi ba Nyarutarama, ibyo byose
hari ingaruka zigaruka no kuri bari yabakire bibwira ngo birwa bohereza abana babo muri za Canada iburayi na Amerika ariko icyo bagomba kumenya kiriya gihugu cy'u Rwanda nta ukirusha hundi twese turi abanyarwanda kandi tubifite uburenganzira bungana bakagame bishuka ko bo n'agatsiko kabo bazira ibya rubanda ubundi bakangabaza abandi bashaka bakapfa cyangwa bakomungana twababwira ngo igihe kirageze ko abantu batangira gushyira hamwe tukareba uburyo kari agatsiko twakavanaho ubundi bakagacira imanza bakishyura ibya rubanda bahereye ku mitungo yabo ibi byumvikane neza bari abantu barimo kwambura ibya rubanda bamenye yuko kwishyura rubanda barimo gusenya ibyabo bizavanwa mu mitungo yabo memu niyo bajya guhisha mu Burayi cyangwa muri za Panama no muri za Amerika ko bizagenda kose ubutegetsi buzabasimbura buzakora ibishoboka byose bujye kugaruza ayo mafaranga hishyurwe rubanda kandi hiyongeyeho n'indishyi z'akababaro kubera yuko izi mpfu za hato na hato mwumva wabona nk'umuntu nka Kizito utangiye kuvugira abantu bakaba baramwishe wakumva nk'umunyamakuru nk'uriya wa radio umubavu abaye intwara akagenda akerekana akarengane ukabona mu gatsiko bose barashaka gusa nk'abacecekesha abanyamakuru umuntu nka barafinda yavuga ati abaturage bari mu karengane k'ibihekane bakamujyana kumwicisha insinge ariko urabona ko sinzi uriya munyanero njye ukunda kuvuga ngo Kagame ku butegetsi byabaye umwaku byabaye ikibazo ku Rwanda nibyo koko urabona ko umugabo yarababwiye ati uko nabisanze niko nzabisiga ariko se nibaza niba zabijyana kuzimu uriya nyina mongi iyo arimo yishimira ku bana ba rubanda baraye hanze icyorezo cyaje nibati bagatinyuka bagasenya rubanda mugiye mu kuvuga ngo abantu ntibegerane ahubwo bakabasohora bakajugunya hanze biriya byose ni ingaruka yenyeka ko abanyarwanda bakagombye kuba abagabo tugahaguruka tukakura igishoboka cyose kikenewe cyose mu buryo bwaribwo bwose tukavanaho kari agatsiko kigize indakoreka kayoresheje rubanda inkoni y'icyuma bumva ko ngo bazakoresha Kalashnikov ngo mpaka imyaka n'imyaka ariko tubabwire ngo ntabwo bazarusha Saddam Hussein nubwo abanyamerika bamutigitiye ariko igihe cyarageze baramurekuza ntabwo barazarusha Kadhafi nta yari akomeye cyane ariko igihe cyarageze aragenda ntabwo azarusha Hussein Mubarak wa Egypt nawe igihe cyarageze aragenda Kagame nawe ari mu minsi ya nyuma ayo marabyinavamo ntibantu ntibakagombye guterwa ubwoba n'ubwicanyi erega buriya ikintu yakangije abanyarwanda ni urupfu ariko ntabwo yakwicisha na 200,000 ajya yibwira ngo yagiye muri Kongo yica 3,600,000 ntacyo bamuvuzeho ariko ndabamenyesha yuko mumureke amaraso ya rubanda ziriya mpinja bari abapfakazi bari nzi ko araramuvugira mu mutwe bari abanyira mu ngi sinzi niba bagenda bakicura ku meza bakarya n'abana babo bakishima sinzi bari abantu n'ibivume ariko tuzababwira ngo ni ikibazo cy'igihe abanyarwanda bazashyira ubwenge ku gihe babavane ku buriya butegetsi kandi kizakurikiraho barakizi bo bagomba kuzasubiza ibya rubanda kandi hari byinshi bazabazwa kuko abanyarwanda nkeka ko byarenze inkombe nta n'uruvugiro bifite ahubwo ngira ngo abanyarwanda n'twebwe dufite ikibazo kuki tutarakara kuki abantu badahaguruka ngo bakore ibishoboka byose bakize rubanda kare agatsiko kagiye kumara rubanda ku icumu gatwara imitungo buriya nubwo n'ubundi buryo n'ubundi bwicanyi n'indi genocide irimo amanyanga menshi gukenesha abaturage buhoro buhoro ugenda ubigizayo ubwo bikazajya kurangira babaye impunzi mu gihugu cyabo babaye abacakara b'igihe cyose ubundi bariya bita ngo ni reserite birirwa batembera mu ndege birirwa baceza mu gihe barimo basenya Rwanda ukabona ngo Kagame na Nyiramungi barimo baceza ariko biriya ni imivumo bacezerezaho mu bihorere muzabibona bijya binyibutsa Laurent Gbagbo igihe bamufataga kuntu urya muguru yarebaga mujye mubwira na Nyiramungi ngo igihe kizagera biriya byose azunguza amabuno igihe kizagera abanyarwanda bamubwire ngo bya bindi bajya kudukora wabisubiramo kandi bimumenye yuko muzabibona ntabwo ari ibya kera agatsiko kari mu marembera murakoze
urakoze cyane François Mutuyemungu kuri ibyo bisobanuro duhaye. Banyarwanda, Banyarwanda kazi, mwari mukurikiranye radio umwe, ndagira ngo mbamenyeshe ko ikiganiro cyacu ari ahangaha tugisoreje. Mu gusoza, buri wese nkaba namuha umunota umwe agasoreza kuri iki kibazo. UN ishyira u Rwanda mu bihugu bitanu bya nyuma bituwe n'abaturage batishimye. Ni ndagira ngo rero musoreze kuri icyo kintu UN yashyize ahagaragara. Kagame ahora avuga ko u Rwanda abaturage hari iterambere, ko u Rwanda rumeze neza ari Singapore ya Afurika. None UN niyo yarushyize mu bihugu bitanu bya nyuma bifite abaturage batishimye. Matata, urabivugaho iki? Ndagira ngo utangire umunota umwe. Ugize neza cyane rwose kumbwira, nta nubwo umunota umwe ngugezaho. None se Madame Esperance Mukashe, abaturage bari mu gihugu kiyobowe n'agatsiko k'amabandi kakiyuguje mu myaka 26 ishize, kakibye kakakinyunyuza kakagisahura, kakibi bya leta, kakibi by'abacuruzi, kakibi by'amadini, kakica abantu, kakabasanga muri Kongo bahongeye kabatereye umweru, abagarutse mu gihugu imbere kakaba kabafunze kaci kabambuye katishi. Urumva abo baturage bakwishima gute? Banyunyuzwa imitsi, banyunyuzwa n'amabandi kabuhariwe yabize afite impamvu y'ubushobozi mu bujura. Ikindi cya kabiri, ibihugu bitanu bya nyuma bikenye njye nabishyize ku murongo. Repubulika Centrafricaine ndabona ni bari bamaze imyaka mu ntambara hariya ngo bakirisitu n'abayisilamu barwanye. Icyo ni igihugu kiri mu ntambara, urumva. U Rwanda narwo ruri mu ntambara y'agatsiko k'amabandi. Amabandi yagateye kuva yakwinjira i Bugande, yaravuye i Bugande akamanuka, abo bantu barabishe. Bakomeje kwica kugeza n'uyu munsi, baricana hagati yabo, ubaho bageze barimo kwica n'umuturage wa wundi wari ibere hasi, ntibamuhaye n'amahoro. Zimbabwe iri mu gihugu nacyo kiyobowe n'agatsiko nako navuga k'amabandi yagasahuye mwumvise ko Mugabe mwabo niko Mugabe yarangije nabi. Ni abantu barwaniye ubwigenge bwabo barangiza nabi. Ibindi bihugu byose biri mu ntambara. Ijana mirongo itanu na kabiri ni Sudani y'Amajyepfo iri mu ntambara. Bamaze kuyiha ubwigenge yiyomoye kuri Sudani y'Amajyaruguru, ubwo nyine yahise ijya mu ntambara. Afuganistani nayo iri mu gihugu cy'intambara, batejwe n'Abatalibani, ariko byose bituruka ku kagambane k'Abanyamerika. Ni ngombwa rero ko ibihugu bya nyuma bifite abaturage batishimye n'abari mu ntambara zaba ziterwa n'amabandi abayobora, nk'amabandi yitwaje intwaro ayoboye u Rwanda, ayoboye na Perezida Kagame, kimwe n'abandi bari mu ntambara noneho bisanzwe amasasi avuga. Murakoze, ndumva nta mpamvu n'imwe yo kwishima ihari uyoboye n'agatsiko k'amabandi. Murakoze. James Munyandinda. Nanjye nshobora kuvuga yuko ahubwo muri ibyo bitanu ndakeka ko u Rwanda rwo ruheruka hasi, nubwo ntarabireba neza, niko mbikeka ko mfite impamvu zatuma mbikeka gutyo. Kubona ibihugu 140 ku isi, u Rwanda ruza muri bitanu bitishimye, ni uko kugira ngo umuturage yishime mu gihugu ni uko abafite ijambo mu gushyiraho no gukuraho abaturage. Ibyo ntibirangwa iwacu, kuko iwacu ni ukuvuga ngo abaturage bagira uruhare mu gushyiraho no gukuraho ababategeka. Icyo nshaka kuvuga ngo kuba nta jambo bafite mu buyobozi bw'igihugu cyabo, iyo ni impamvu ituma atagomba kwishima. Icyo ni kimwe. Icya kabiri, mu Rwanda niho honyine aho umuturage arenganywa na leta ntagira aho arega. Bivuze iki? Bivuze yuko nta mpamvu n'imwe yatuma umuturage yishima ubutabera budashobora kumurengera, bitewe n'uko ubutabera budakorera abaturage bukorera leta. Mu Rwanda niho honyine abaturage barengana nk'abo twavugaga bibwuta kabwabo bakanasenyerwa n'amazu yabo, ntihagire urwego rwahita ruvugira nk'inteko ishinga amategeko, ntihagire urwego rwahita ruvugira nk'ubushinjacyaha ngo bahaguruke bavuge ngo bugiye gushyira kurega uwo muntu yaba perezida yaba nde mu barimo kuyogoza abaturage. Nta mpamvu n'imwe abaturage bakwishima mu gihe cyose nta ruvugiro, nta n'abavugira bafite mu gihugu, baba depite,
baba abasena mu gihugu cyacu bameze nkuko wafata ingunguru ukazitereka ahantu muri hangari. Izo ngunguru zivuga iyo ziteye ikinonko cyangwa ibuye iyo rizikomye nibwo wumva zishakuje. So icyo nshaka kuvuga ni iki, nuko nta baturage bashobora kwishima mu gihugu aho umukuru w'igihugu ahaguruka akavuga ati wita umukuru w'igihugu ahubwo akavuga ati nzabica amanywa y'ihango mu polisi, abapolisi n'abasirikare bakica abaturage buri munsi bakabica bakavuga ngo biyahuye nk'uko bishe ejo bundi kiso muhigo mutagatifu, bakica abaturage bakavuga ngo baturutse polisi ngo bambaye amapingo bituma bicwa, bakica abaturage bakavuga ngo bashatse guhura n'inzego z'umutekano, abaturage agapfa buri munsi nta mpamvu nimushobora gutuma umuturage yishima muri icyo gihugu, kuko abaturage mu Rwanda bameze nk'abari muri wa muriro utazima bajya bavugaho mu ijuru. Urabibona igihugu cyo cyagizwe sinzi ukuntu bajya babitsema ngo ni gehena nibari iki, bameze nk'abari mu itanura barimo gutwikwa bareba. Urabibona, so nta kuntu abaturage bashobora kwishimira mu gihugu kitubahiriza uburenganzira bw'ikiremwamuntu, kitubahiriza amategeko y'igihugu, igihugu aho umukuru w'igihugu bucye akava mu mufunga imipaka, abaturage ugerageje gusohoka bakamurasa, ugerageje kwinjira nawe bakamurasa, ugerageje kunyeganyega bakamurasa. Ni ukuvuga ngo igihugu iyo cyageze ubwo aho gihinduka gereza nk'uko 1930 yari imeze, yageze amageragere uko imeze, kugira ngo igihugu kibe kimeze gutyo nuko bivuze ko nta mpamvu na busa umuturage afite yo kwishima. Igihugu cyakwishima gite mu gihe abanyepolitike bakaba bavugiye abaturage ibinyamakuru bibahunga byanga no kubavugisha kugira ngo biramire ubuzima bwabyo n'abanyamakuru baramire ubuzima bwabo? Reba nka ba Victoire Ingabire, nta ruvugiro bafite mu gihugu cyacu kandi bagaragaza impuhwe n'urukundo ku gihugu cyacu. Reba nka ba Bernard Ntaganda, reba nka ba Barafinda, barafashwe nyuma yuko basanze ko niba mufunga bari gusebe cyane, bahisemo kuba kumushyira abaganga bo muri karayese hariya bamwimbira ko ngo ari umusazi, ko ngo ari umusazi ari kubishinge Barafinda. Ntituzi niba ejo batazagaruka tubwira ko ngo nawe yinize cyangwa yapfuye cyangwa yaramukije coronavirus. Reka no kurenza iminota, reka mbashimire impamvu zo kutishima ko abanyarwanda ni nyinshi. Murakoze, mbaye mbashimiye. Urakoze John François, nawe unotse. Biriya byo birumvikana cyane iyo bavuze ngo abanyarwanda ngo ntabwo bishimye, bari mu bihugu bitanu bya mbere ngo aho abaturage batishimye. Wakwishima gute se wirwa utwarwa imitungo yawe? Wakwishima gute wirwa bica abantu bafungira abantu ubusa? Wakwishima gute mu gihe urandurirwa imyaka cyangwa ugategekwa nawo mu gatsiko guhingira inganda zabo ntuhingira umuryango wawe? Wakwishima gute mu gihe imirimo myiza n'ubucuruzi bihabwa abo mu gatsiko gusa, abandi bose bahoze ari abacuruzi bakishwa cyangwa bakigizwayo? Wakwishima gute se niba ujya mu abana bajya mu ishuri bakarangiza primaire batazi kwandika neza izina ryabo? Wakwishima gute se niba ujya mu bitaro ugasanga nta miti irimo mu gihe amafaranga bayatwaye muri Paris Saint Germain miliyari mirongo ine z'amanyarwanda, andi bajyanye mu Arsenal miliyari mirongo itanu z'amanyarwanda, ariko wajya mu bitaro ugasanga abarwayi bacurikiranye ku gatanda kamwe? Abaturage bakwishima gute se badashobora kubaza uwo perezida wabo ufata amafaranga mu isanduku y'igihugu akajyana kwihera abazungu kugira ngo agaragare muri za Arsenal? Ni ikibazo gikomeye cyane, gusa nuko sinzi mu mateka nkeka ko bazavuga ubutegetsi bubi bwabayeho. Ingoma iriya ngoma ya Kagame izava mu za mbere, kandi mu by'ukuri murayibona abantu barapfa. Ngira ngo nibwo buryo bahisemo bwo kwicisha abaturage inzara kugira ngo
aho buzakera bazagende bivana mu gihugu bazasigaremo bo bonyine ubundi bagituzemo abanyamahanga basigare igihugu bagisigara nari bariko twababwira ngo baribeshya u Rwanda ni rumwe kandi ni urwacu uko bizagenda kose tuzarubanamo niyo mpamvu byo tubabwira ngo waba umuhutu waba umutwa waba umututsi kiriya gihugu twakirazwe na Gihanga uko bizagenda kose abaturage bagomba kuzakibanamo kandi bakishyiramo icyo twakwita ubworoherane bakabana mu mahoro ariko ibyo byose bizagerwaho ari uko iriya ngoma yiyemeje kurya utwa rubanda kwica rubanda yigijwe ku ruhande hakajyaho ubutegetsi buvugira rubanda kandi bwashyizweho na rubanda murakoze abatwumva abakurikirana radio umwe mutubabarire ntabwo ari umubavu wagiye gukurikirana karengane k'abaturage bo muri Kangondo aho bita abanyahe ni Shema TV tubiseguyeho rero twibeshye urakoze cyane James Munyandinda François Mutemungu na Joseph Matata na ekipe tekinike n'abari bakurikiranye radio umwe mu gusoza ndabwira abanyarwanda abanyarwanda bakunda igihugu abanyarwanda bagifite umutima abanyarwanda abanyarwandakazi igihugu ni icyanyu igihugu Kagame yagifashe avuye mu muhanda igihe yirwa gacuruza amagi n'ubunyobwa yari mayibobo yari umuzunguzayi none arashaka kubagira abazunguzayi ni mu byanjye mwibyemera ntabwo igihugu cy'u Rwanda ari umurage yasigiwe na Rutagambwa buri munyarwanda wese agifiteho uruhare ntabwo ari umunani wa Ange wa Cyomoro wa Kigenza wa Kizere banyarwanda muramenye ni muhaguruke twamagane iriya nteko ishinga amategeko ya Kagame yishyiriyeho kugira ngo imurengere banyarwanda ni mudahaguruka nitudahaguruka aratumara ntabwo igihugu ari cy'agatsiko ntabwo igihugu ari cy'abakire ni gakondo yacu ni uguhaguruka mugashira ubwoba mukagiharanira impyisi bihehe yaje hekura abanyarwanda muyamagane tuyirukane n'agatsiko abanyarwanda bazongere batunge barame basaze bashingire bashingirane basangire ku ntango kandi amahoro azagaruka nitumara kugeza uriya mwicanyi murakoze ukuri kuzatsinda Mukerekezo 2020 igihugu kizaba gifite amashanyarazi ahagije nyamara dukeya duhari kudusaranganya n'iy'amazi make yaharirwa imfizi ugasanga mu mavuriro hirya no hino mu gihugu ababyeyi babyarizwa kudutadowa twa peteroli mu gihe kuri muhazi inka za Semuhanuka zikamwa zimurikiwe amashanyarazi atemerewe no kubura n'isegonda na rimwe Semuhanuka mu kinyoma cye ati ubuvuzi bw'u Rwanda uzaba ari igitangaza n'abanyamahanga baza kwivuza mu Rwanda wagira mu bitaro bikuru bya kaminuza ugasanga abarwayi basangiye agatanda ka santimetero baryamye mu zungu wa yine abarwayi bakarushaho guhuhuka Semuhanuka ayiba viziyo yo kujijisha abanyarwanda abizeza amajyambere yibitangaza u Rwanda zaruye intwa Singapuru ya Afurika none viziyo ibaye nk'imwe ya Zaire none viziyo ibaye nk'imwe ya Zaire muri iyo viziyo 2020 ati ubukeneye tuzaba twarabushogoje nyamara mu myaka ibarirwa ku mitwe y'intoki dusigaje ngo tugere muri 2020 bwakiyongeye gutongora mu bibondo by'u Rwanda injyajyari cyangwa se injyamugambi zimwe benshi bita imvunja
zirabuze ubuhuha hirya no hino mu biturage iyo Singapore ya Semuhanuka Semuhanuka ahiba viziyo yo kujijisha abanyarwanda abizeza amajyambere y'ibitangaza u Rwanda zaruhino Singapore ya Afurika none viziyo ibaye nk'inge ya Zaire none viziyo ibaye nk'inge ya Zaire muri iyo viziyo yubaka kapitalizimu ya kinyamaswa umuturage uhawe akabwana k'ingurube akumvishwa ko yateye imbere kabaye nyamara abategetsi batunze ubushyo bw'inzungu bakaganya bavuga ko zidahagije makumyabiri Semuhanuka yizeza abanyarwanda uburezi bwa bose nyamara amahano ari kubera mu burezi bw'u Rwanda kizavamo ni ukugitega n'amaboko yombi imiryango yitwa ko yifashije kubera gutera icyizere ireme ry'uburezi mu Rwanda ugasanga irohereza abana b'inshuke kwiga mu mashuri abanza yo mu gihugu cya Uganda ni mu gihe ariko kuko usanga abana b'agatsiko kuva mu bibura mwaka biga mu mashuri ahenze iyo za Amerika no mu Burayi naho mwene ngofero aryanitse hirya no hino arushanya kwayura na mwarimu we ngiyo Singapore ya Semuhanuka Semuhanuka ahiba viziyo yo kujijisha abanyarwanda abizeza amajyambere y'ibitangaza u Rwanda zaruhino Singapore ya Afurika none viziyo ibaye nk'inge ya Zaire none viziyo ibaye nk'inge ya Zaire muri iyo viziyo y'2020 Semuhanuka akanyaga abaturage ibishanga byajyaga bibagoboka mu gihe cy'impeshyi yarangiza akabigabiza agatsiko bakabishyiramo inzuri zabo z'amafirizone umuturage akiyicira isazi mu maso ariko akaruca akarumira ngo abone bwacya kabiri aho kugira ngo atabwe mu gihome cyangwa asacibwe umutwe Semuhanuka Semuhanuka ahiba viziyo yo kujijisha abanyarwanda abizeza amajyambere y'ibitangaza u Rwanda zaruhino Singapore ya Afurika none viziyo ibaye nk'inge ya Zaire none viziyo ibaye nk'inge ya Zaire Semuhanuka agatumiza amanama mpuzamahanga i Kigali igihugu kikatangira akayabo ubwo mayibobo zikahabonera akaga bakazihiga bukware bakazidanangira ababyeyi bizunguriza imineke navuga ku dutebo pandagari zikabayora kugira ngo umuzungu abone ko Kigali ishashagirana nyamara umuzungu wese igicucu kuko azi neza ko ibishashagirana byose atari zahabu akaba ariyo mpamvu abashoramari benshi bagenda muti wamerezayo Semuhanuka agategereza ko bazagaruka amaso agahera mu kirere mu gitondo akajya i Burayi ab'i Burayi bamutera umugongo bugacya akerekeza muri Aziya ariko byose ugasanga ni ukuvomera mu rutete Semuhanuka Semuhanuka ahiba viziyo yo kujijisha
bimeze neza ngo ikinyoma igisuyemo kenshi abantu bagira bakagifata nk'ukuri ngo iyo politike Semuhanuka yahisemo kwirirwa abeshya abanyarwanda ko bafitiye icyerekezo nyamara kidafite aho kiteze kubageza ni mu gihe kandi kuko abanyarwanda benshi bamaze kumutahura ya mvugo ya Abraham Lincoln ushobora kubeshya abantu bakeya mu bihe byose ushobora kubeshya abantu bose mu bihe gitoya ariko ntushobora kubeshya abantu bose mu bihe byose abibwiraga yuko Semuhanuka azahindura u Rwanda Singapore ya Afurika muzamera nka wa wundi wategereje kuzabona imbwa yameze amahembe Semuhanuka